Qur'an chumuna munani aya hijiri ya mbere aragira hati yego ku izina ry'Imana nyiri mu nyiri bambi yego chumuna munani aya ya mbere aragira hati sawa ishimwe n'ikuzo byuzuye ikuzo ishimwe byuzuye nibya Allah wamanuriye umugaragu w'igitabo ntiyagishyiramo ukugorama n'iby'Imana yamanuriye umugaragu we Muhammad Imana imamaro umuhoro n'umugisha we yamumanuriye igitabo Qur'an ntiyagishyiramo kugorama kigororotse igitabo kiragororotse Qur'an ntago kirimo kuyobya cyangwa se iki andi marangamutima kugira ngo aburire kugira ngo intumwa iburire ibihano bikomeye biturukiwe bituruka ku Imana anaha inkuru nziza hanyuma iyo ntumwa inaha inkuru nziza abemera bakora ibitunganye abemeye Imana bagakora ibitunganye ko bafite ibihembo byiza abo bazajya mu ijuru nta gushidikanya bazaba mu iteka bazarima mu iteka ryose anaburira bavuze ko Allah yihaye umwana anaburira ibihano bikomeye yuko bavuga yuko Imana yihaye umwana Imana ifite umwana ifite umugore nta bumenyi babifiteho abo bantu nta bumenyi babifiteho ndetse n'abakurambere babo ndetse n'abakurambere babo bavuze ngo Imana ifite umwana nta bumenyi babifiteho mbega ijambo rikomeye risohoka mu minwa yabo Yohana 20:17 inyandiko iragira iti kubasoma n'abandika bagasobanukirwa Yesu aramubwira ati numworeho Yesu numworeho kuko narazamuka ngo njye kwa data ahubwo njye kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ariwe so njye kubwira bene data yuko njye Yesu nzamutse ngiye kwa data ariwe so rwose abantu barahakanye abavuze bati abigishe bakabwira bakabwira abandi bati mu by'ukuri Allah ni uwa gatatu muri batatu buretse gatoya abantu bakigisha abandi bati kugira ngo Imana yuzure ibi barahakanye bavuze bati bikomeye bavuze bati Imana iri mu butatu butagatifu ntabwo bishoboka zirikana ubwo Allah yavuze ati izirikana ubwo Imana izabaza Yesu ku munsi w'imperuka iti yewe Isa mwene Mariam yewe Yesu umuhungu wa Mariya ese ni wowe wabwiye abantu uti Yesu we ni wowe wabwiye abantu nagutumyeho uti nimungire jye na mama Imana ebyiri zitari Allah nibagusenge wowe na nyoko mubi Imana ebyiri zitari Imana imwe aravuga ati Yesu azababwira ati ubutagatifu n'ubwawe Mana icyubahiro ubutagatifu byose n'ibyawe nibyambaho Yesu ntago byambaho ko navuga ibyo ntafitiye uburenganzira nge Yesu ntago navuga ibyo ntafitiye uburenganzira Bismillahir Rahmanir Rahim Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Nyuma yo gushimira Imana no gusabira amahoro n'imigisha intumwa ya Muhammad we musozo w'intumwa n'abahanuzi dushimiye Imana nanone ko idushoboje kuba twongeye guhura kuri iki kiganiro cyacu cyo kuri uyu mugoroba ikiganiro turi kumwe n'umuvandimwe Munyankusidi nkuko bisanzwe muzajya mubona ibiganiro by'abavandimwe batandukanye ariko uyu munsi tukaba twabashije kuba turi kumwe n'uyu muvandimwe ari nawe ugiye kutuyoborera iki kiganiro nkaba musaba ko yatugezaho insanganyamatsiko y'uyu munsi ubundi tugakomerezaho inshallah Naam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh Naam tugiye kuganira ku isomo rijyanye n'Imana ikuriye gusengwa nkuko bavuze ndi kumwe na ndi Munyankusidi afatanyije na Sheikh Hussein Bakina mu rwango ikuzo n'ishimwe n'ibiharirwa Imana yo umurezo wa byose Imana yo dushoboje kuba tugiye kuganira kuri iki kiganiro cy'uyu munsi isomo rijyanye n'Imana ikuriye gusengwa ni iyi kubera ko muri iki gihe tugezemo abantu bari baza usanga abantu basenga ibintu bitandukanye aho umuntu usanga abantu basenga abantu bagenzi babo abandi bagasenga ibigirwamana ese isilamu ibivugaho iki twebwe abayisilamu twemera yuko Imana ari imwe itabyara itabyarwa utagira ikigereranya nacyo mu bwami bwacyo Qur'an igice cyawo cy'ijana na 12 uhere kuri aya yaho igire ya mbere ijana na 12 aya igire ya mbere haragira ati ku izina ry'Imana nyiri mu nyiri bambi bavuga uti Imana yavuga muri Qur'an ikivuga uti
uwe ni Allah umwe rukumbi uwe ni Imana imwe rukumbi Allah uwishingikirizwa Imana yo nyirukwishingikirizwa ni yabyaye ntabwo Imana yigeze byara ni yanabyawe nta nubwo yanabyawe nta niki sa nacyo mu byo yaremye Imana nta kijyo ntacyo wageranya nacyo mu byo ware mu byo yaremye Imana ni imwe rukumbi Imana yo niyo butagatifu Imana yo nyirububasha niko Qur'an tubwira nta kintu yasa nacyo mu byaremye nkuko tubisanga muri Bibiliya igice cyaho Yesaya 46 umurongo ugira wa 5 Yesaya 46 umurongo ugira wa 5 umurongo ugira 5 haragira hati kubasoma nabandi kabagasobanukirwa Yesaya 46 umurongo ugira wa 5 umurongo ugira wa 5 Mwamhanya nande twahwana Imana yabaze kimwamhanya nande twahwana kandi mwanshushanya nande twasa Imana ikavuga ati kandi mwanshushanya nande twasa hariwa kabazo hariwa kabazo ako kabazo karabaza ati mwanshushanya nande twasa abandi bakavuga ngo twebwe turasa n'Imana abandi bakavuga ati dusane gutya na gutya ntago Imana isa n'umuntu uvuze ngo Imana isa n'umuntu waba warayibonye kandi muri Qur'an nta muntu ugize abona Imana yaba no muri Bibiliya nta muntu ugize abona Imana oyo niyo myemere y'abayisilamu niko twemera Imana imwe rukumbi Imana nyirubutagatifu Imana nyirububasha yo yihagije mu bwami bwayo aho ngaho twasomaga muri Bibiliya reka dusubire muri Qur'an Qur'an iratuvugaho iki Qur'an igice cyayo cya kabiri aya ya 21 aya 21 igice cya kabiri haragira hati haratubwira ngo iki Imana iratubwira iti iratubwira ngo iki ku izina ry'Imana nyirimpuhe nyiribambe yego niwe niwe wabagiriye isi isaso Imana niwe wabagiriye isi isaso nikirere kubinyubako nikirere kubinyubako anamanura amazi mu kirere Imana imanura amazi mu kirere aya meresha imbuto Imana ikameresha imbuto kugira ngo zidutunge ziba amafunguro yanyu Imana imerema izo mbuto kugira ngo ziba amafunguro yacu ntimukagereranye Allah n'ibigirwamana kandi mubizi kasubiremo ntimukagereranye Allah n'ibigirwamana kandi mubizi abantu bagafata Imana bakayigeranya n'ibigirwamana kandi babizi iyo ni Qur'an dusimukire muri Qur'an igice cyo cya 22 murongo wa ugira wa 72 22:72 Sura Tariha iratubwira ngo iki iragira gutiti 22 yego aragira hatya ati yego izina ry'Imana nyirimwe nyiribambe yego uko bashatse uko bashatse kuvamo kubera ububabare basubizwamo basubizwamo ngaho ni musogongera ibihano bitwika iyo ni aya kangahe iya 22 iya 72 iragira iti sawa iya 72 iragira iti Iyo basomewe iyo basomewe amagambo yacu asobanutse iyo abantu basomewe amagambo yacu asobanutse ayo namagambo y'Imana ayo namagambo y'Imana itubwira muri Qur'an ubona mu buranga bw'abahakanye ubona mu buranga bw'abahakanye uguhakana gukomeye benda gusumira babasomera amagambo yacu ugasanga abantu barimo gushaka kurakara babasomera amagambo y'Imana kuko yakora ukuri vuga babwira itiwe Muhammad Ese mbabwira ibibi birusha ibyo Ese mbabwira ibibi birusha ibyo Umuriro Allah yasezeranyije abahakanye Umuriro Imana yasezeranyije abandi bahakanye bazayibangikanya Kandi iryo niryo garukiro ribi komeza Arakomeza hagira hati Yego Yemwe bantu mutuyisi yose Urugero rwatanzwe ni murwumve Nimwumve urugero Imana yatanze muri Qur'an ni murwumve Mu byukuri Ibyo musaba bitari Allah Ibyo abantu basenga bitari Imana Nibizarema Ibyo bigirwa Imana ntibizarema Nibizare misazi ntago byabasha kurema misazi nubwo byayiteraniraho kabone rwo bafata ibintu bita imana byose bikayiteraniraho isazi ibishikuje ikintu isazi ramutifashe bigirwa mane kabyambura ikintu nibyashobora kuyigikiza ntago byashobora kukiyambura usaba
Qur'ani ma ni katubwire ki usaba birabigirwa mana nusabwa nabirabigirwa mana bisabwa bose bose nabanyantege nke bose nabanyantege nke ntacyo bakomerera komeza Qur'ani ni bubashe Allah abo bantu nabo bubashe imana ukuri kw'ikigereranyo cye ukuri kw'ikigereranyo cy'imana mu byukuri Allah nuwe imbaraga imana ifite imbaraga nutsinda komeza Qur'ani Allah imana atoranye intumwe mu bamarayika imana kugira ngo tuyisobanukirwe yatoranyije intumwe mu bamarayika intumwe mu bamarayika anga zivugwa harimo Gabriel nabandi bose bagiye bashinzwe inshingano imana yabahaye komeza twumve no mu bantu imana atoranyije intumwa harimo Yesu harimo Adamu harimo Ibrahimu harimo Noa harimo Yesu mwene Maria harimo Muhammadi harimo Ibrahimu nabandi harimo na Mose komeza mu byukuri Allah nuwumva cyane imana ni irumva cyane ubona cyane kandi imana ikabona cyane azibiri imbere yabo imana izimbi ibiri imbere yabo ibyo bahishe cyangwa se ibyo batakereza mu mitima yabo n'inyuma yabo ndetse imana igatekereza n'ibiri inyuma yabo mu mitima yabo kandi kwa Allah niho ibintu bizasubizwa kandi ku mana twese niho tuzakusanyirizwa kabandanya yemwe abemeye imana ikamagati yemwe abemeye nimwuname mwubame imana igahamagara babandi bemeye imana byukuri mu bimenyetso biranga bemeye imana byukuri nimwuname kandi mwubame hasi mugaragira nyagasani wanyu musenge imana yanyu munakora ibyiza kugira ngo murokoke hanyuma munakora ibyiza kugira ngo murokoke muharanire inzira ya Allah muharanire inzira y'Imana ukuri ko kwiharanira niwe wabatoranirije ntiyabashyirira mu idini uburemere bivuga ngo idini w'Isilamu iroroshye ni twebwe tuyiremereza sawa niwe wabisa wa Islamu niwe wabisa komeza idini ry'umukurambere wanyu idini twahawe imana yaduhaye ry'umukurambere wacu Ibrahimu niwe wabisa wa Islamu mbere niwe watwise abayisilamu bwa mbere hano Qur'ani yatubwiye iki imana imanura intumwa mu bamarayika no mu bantu ese ko imana yamanuye intumwa z'abamarayika abamarayika bagaha ubutumwa abantu ubwo butumwa babugejeje kuri bande abo bantu bagombaga kubugeza ku bantu batumweho nkuko tubisanga muri Qur'ani no muri Bibiliya ese bari baje kwenda iki izo ntumwa zari zaje kutwigisha Imana ikuriye gusengwa ariryo somo turiho uyu munsi ariryo somo turimo kuganira Imana ikuriye gusengwa ni iyihe harimo abavuga bati twebwe Imana dusenga yarabyaye abandi bakavuga bati Imana dusenga ntago yabyaye abandi bakavuga ati Imana ni umuntu abandi bakavuga ati Imana ni ibitangaza yani muri iki gihe tugezeho abantu barimo basenga abantu ibintu bitandukanye kugeza n'abantu basenga abantu bagenzi babo Qur'an yatubwira iki Qur'an 18 aya ya 1 ya mbere aragira hati yego ku izina ry'Imana nyiri bambi yego 18 aya ya mbere aragira hati sawa ishimwe n'ikuzo byuzuye ikuzo ishimwe byuzuye nibya Allah wamanuriye umugaragu w'igitabo ntiyagishyiramo ukugorama nibyimana yamanuriye umugaragu we Muhammadi Imana imamaro umahoro n'umugisha we yamumanuriye igitabo Qur'ani ntiyagishyiramo kugorama kigororotse igitabo kiragororotse Qur'ani ntago kirimo kuyobya cyangwa se iki andi marangamutima kugira ngo aburire kugira ngo iyi ntumwa iburire ibihano bikomeye bituruka ku Imana anaha inkuru nziza hanyuma iyo ntumwa inaha inkuru nziza abemeye Imana bagakora ibitunganye ko bafite ibihembo byiza abo bazajya mu ijuru nta gushidikanya bazaba mu iteka ryose anaburira bavuze ko Allah yihaye umwana anaburira ibihano bikomeye yuko bavuga yuko Imana yihaye umwana Imana ifite umwana ifite umugore
ntabumenyi babifiteho abo bantu ntabumenyi babifiteho ndetse n'abakurambere babo ndetse n'abakurambere babo bavuze ngo Imana ifite umwana ntabumenyi babifiteho ntabumenyi babifiteho mbega ijambo rikomeye risohoka mu minwa yabo ntacyo bavuga ntacyo bavuze uretse ikinyoma bureke aho ngaho Imana yatubwiye muri Korani ati nabakurambere babo abakurambere babo bavugaga ko umwana yabyaye umwana ni bande ni bari hehe Quran igice cyo cya 9 aya yagira 30 Quran 9 30 Imana yatubwira ngo kimuri Quran Imana iragira iti sawa Abayahudi bigishe bagenzi babo baravuze bati barabigisha barabibwira bati Uzayiru n'umwana wa Allah Uzayiri cyangwa Huziyeri n'umwana w'Imana n'abanaswara baravuga bati n'abanaswara bakigisha bagenzi babo bakababwira bati Masihi n'umwana wa Allah mu by'ukuri Yesu mwene Mariya ni n'umwana w'Imana iyo ni imvugo y'iminwa yabo iyo ni ukuvuga ngo Yesu n'umwana w'Imana Huzayiri n'umwana w'Imana n'imvugo y'iminwa yabo barigana imvugo y'abahakanye mbere ubivuga wese arigana imvugo y'abahakanye Allah yarabavumye abavuze ngo Imana ifite umwana Imana yarabavumye ese baraganishwa he ese baragana he ese Yesu we kurije kwaje uri intumwa y'Imana ukaza kutwigisha ese Imana ni iyihe wifunga Korani 5:72 5:72 haragira ati haratubwira ngo iki muri Korani izina ry'Imana nyirimwe nyiribambe izina ry'Imana nyirimwe nyiribambe rwose ehe barahakanye abantu barahakanye bikomeye abavuze cyangwa bakabwira abandi bati mu by'ukuri Imana ikwiye gusengwa Allah ni Masihi mwene Mariam bati Imana ni Yesu mwene Mariya Kandi Masihi yaravuze ati Yesu ubwe yari ihamirije mu mutima arababwira ati Yemwe bana ba Isirayeli natumweho Nimugaragire Allah nyagasani wanjye akabona nyagasani wanyu Nimusenge Imana yanjye ikaba ni Imana yanyu Mu by'ukuri ubangikanya Allah Burete gatoy Yesu arabigisha abantu arababwira ati ubangikanya Allah bivuga ngo uzasenga ikindi kintu kitari Imana yasenga Yesu yasenga Muhammadi yasenga rya ngombe yasenga icyo aricyo cyose kitari Imana Allah yamuziririje janna Imana yamujiririje kuzajya mu ijuru kandi ehe ubuhungiro bwe ni umuriro kandi kicaro cyo ni mu muriro ibi abitubwira ngo kimuri Bibiliya Yohana 20:17 inyandiko iragira iti kubasoma n'abandika bagasobanukirwa yego usigisha abantu ngo iki Yesu ehe aramubwira ati Yesu aramubwira ati numworeho Yesu numworeho kuko narazamuka ngo njye kwa data kuko Yesu ntarazamuka ngo njye kwa data ahubwo njye kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so Jya kubwira bene data yuko njye Yesu nzamutse ngiye kwa data ari we so kandi ku mana yanjye Yesu ariyo mana yanyu wene Yesu wabyigishije haba muri Quran arabitwigishije ndetse no muri Bibiliya subira muri Quran igice cyo cya 5 aya ugira 73 5:73 yego aragira hatya ati kubasoma n'abandika bagasobanukirwa ehe rwose barahakanye abavuze bati abigishije bakabwira bakabwira abandi bati mu by'ukuri Allah ni uwa gatatu muri batatu buretse gatoya abantu bakigisha abandi bati kugira ngo Imana yuzure ibi barahakanye bavuze bati bikomeye bavuze bati Imana iri mu butatu butagatifu ntabwo bishoboka Imana iri mu butatu iyo ni imvugo idafite ubupfura ubutatu kweri ubwipfobeje wasanga abagabo batatu bahagaze barimo kuganira madamu wagacaho bakamubwira ati hari umugabo wanjye mumboneye ati ndamubonye batagaze hari ari ubugabo butatu mugadamu wawe yabyamushimisha ubupfobeje ikiremwa muntu none Imana yakuremye ikagugira uwo uriwe niba ubwira ngo Imana iri mu bumana butatu kandi Imana tuzi kwitubwira ko ari Imana ifu komeza aya Korani iragira iti sawa barahakanye ehe
abavuze bati barakanye bavuze bati mu byukuri Allah ni wa gatatu muri batatu bati mu byukuri Imana ni ya gatatu muri batatu kandi ehe na yindi mana uretse Imana imwe nta yindi mana iba ikwiriye gusenga usibye Imana imwe rukumbi niba tarekeraho ibyo bavuga rwose niba darebyeka gusebya Imana ngo Imana ni umana butatu rwose rwose abahakanye muri bo bazagerwaho n'ibihano bibabaza abahakanye bavuga ibyo bazagerwaho n'ibihano bibabaza Bibiri bivugaho iki Yesaya 45 ku murongo wa 5 Yesaya 45 ku murongo wa 5 inyandiko iragira ikiti kubasoma nabandi kabagasobanukirwa 45 ku murongo wa 5 ku murongo wa 5 Nijye Uwiteka nta wundi Imana iti nijye Uwiteka nta wundi nta yindi mana iba witarije nta yindi mana iba witari Imana imwe nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya Imana iti nzagukenyeza nzaguha ibyiza nubwo utigeze kunsobanukirwa kugira ngo sawa uhere iburasirazuba ukageza iburengerazuba yego bamenye ko ari nta yindi iriho itarije bamenye yuko nta yindi mana iba witarije nijye Uwiteka nta wundi nijye Uwiteka nta wundi nijye Uwiteka nta wundi ubaho nijye Uwiteka nta wundi ubaho ibyo Imana butatu wapi nijyure mu mucyo n'umwijima Imana iti ninjire mu mucyo n'umwijima nkazana amahoro n'amakuba Imana ikazana amahoro n'amakuba nijye Uwiteka nijye ukora ibyo byose nijye ukora ibyo byose Abaroma igice cya 15 hera ku murongo wa 18 Abaroma igice cya mbere ku murongo wa 18 Abaroma igice cya mbere cumi n'umunani aratubwira ngo iki igice cya mbere ku murongo waho wa 18 umujinya w'Imana uhishurwa uva mu ijuru umujinya w'Imana wabyukijwe n'iki ubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose no guse n'abantu badakiranukira Imana bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo kuko ehe bigaragara ko bazi Imana Imana ikaba ari ubwayo yabahishuriye ubwo bwenge kandi Imana niyo yabahishuriye ubwo bwenge kuko ibitaboneka by'Imana ari byo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo ibyo ni byo bubasha buhoraho hamwe n'ubumana bwayo bigaragara neza uhereye ku kuremwa kw'isi bigaragazwa n'ibyo yaremye Imana ibi kugira ngo bigaragare kuri bo bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo hatagira icyo kwireguza kuko ubwo abantu bamenye Imana ntibayubahirije nk'Imana batayihaye agaciro k'Imana habe no gushima Imana ahubwo abantu basigaye bashima ibiremwa byayo ahubwo ehe bahinduka bibwira ibitagira umumaro maze imitima yabo y'ibirima rima maze imitima yabo ihinduka ibirima rima icura umwijima bisa abanyabwenge bavuga ko bazi Imana bahinduka bapfu maze ubwiza bw'Imana idapfa kasubiremo maze ubwiza bw'Imana idapfa ubwiza bw'Imana idapfa ehe bubahindura ibishushanyo by'abantu bapfa buretse gatoya ubwiza bw'Imana idapfa ahantu bakuri icyo kiganiro banyumve neza ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa bishatse kuvuga iki umuntu arakubwira ati njyewe nimira Imana iri mu butatu butagatifu Imana Data Imana y'Umwana Imana Mwuka Wera kandi iyo Mana y'Umwana yarapfuye ko iyo Mana y'Umwana bavuga ko yapfuye Imana yasigaye ituzuye aho ngaho ni ikibazo gikomeye cyane abakuri iki kiganiro bazakinsubiza ubwiza bw'Imana idapfa bigenze bati babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa
babu hindura ubwibishushanyo by'abantu bapfa nibyibiguruka ndetse bakafata nibyibiguruka nibyibigenza magurane nibigenza magurane nibyibikururanda ndetse nibikururinda hasi nicyo cyatumye imana ibareka abo bantu nicyo cyatumye imana ibareka ngo bakurikize iby'imitima yabirarikiye kugira ngo bayobe bakurikize iby'imitima yabirarikiye bakora ibiteye isoni bagakora ibiteye isoni bonona n'imibiri yabo aho ni ibindi bakonona n'imibiri yabo bakonona n'imibiri yabo kubera ko bahakanye imana eh ugasanga abantu barimo bararyamana n'abantu bahuje ibitsina barahinyura mbese ubuhambare bw'imana barahinyura ubuhambare n'ubuhangange bw'imana Qur'an igice cyaho cya 5 aya 75 aragira ati mana tumwe ngo kimuri Qur'an Masihi mwene Mariamu Yesu mwene Maria nacyo ari cyo nta kindi yari cyo uretse kuba intumwa rekeraho nga Qur'an yatubwiye iti Yesu nta kindi yari cyo usibye kuba intumwa y'Imana bandi bakavuga ati Yesu yari umwana w'Imana reka turabyemera twese turabana bande b'Imana ese wowe uri intumwa y'Imana oya icyo Yesu aturusha n'ukuba ari intumwa y'Imana Ehe kondo komeza na Qur'ani arakomeza hagira hati Yego Uretse kuba intumwa Uretse kuba Yesu ari intumwa rwose rwose hari izindi ntumwa zahise mbereye hari izindi ntumwa zabanjirije Yesu kubaho na nyina yari umunyakuri cyane na nyina we Yesu bikira Mariya umugore w'umwizerwa kandi umunyakuri ahangaha rero eh Hano tumaze kuvuga ngo Yesu yari intumwa. Ehe. Bashobora kutubaza bati. Ehe. None se ko mu bisomye muri Qur'ani ko Yesu yari intumwa. Ehe. Niki cyaba kibigaragaza muri Bibiliya kivuga ko ari niki gihamya kigaragaza ko ari Yesu ubwe yarabihamije ko ari intumwa y'Imana, Imana yamutumye itwereka n'abo yamutumyeho. Yohana 17 umurongo wa 3. Yohana 17 umurongo guhera ku murongo wa 3. Aratubwira ngo iki? Ubone bwa bugingo buhoraho. Yego suyigisha abantu bugingo buhoraho. Passport wakatisha kugira ngo uje mu ijuru. Kuba kumenya. Cyambere no kumenya yuko ko ari wowe Imana yukuri yonyine. Hariho Imana imwe yukuri yonyine. Bakamenya. Hanyuma ikindi cya kabiri bakamenya. Bakamenya. Ego. Nuwo watumye. Nuwo watumye. Nuwo watumye. Ehe. Ari we Yesu Kristo. Ari we Yesu Kristo. Yesu akaba intumwa y'Imana. Ku murongo wa 6 aratubwira ngo iki? Aragira hati. Yego. Abo wampaye mwisi. Niba Yesu ari Imana umva uko uravuga. Aravuga ati mana abo wampaye mwisi. Abo wampaye mwisi. Abo bantu Yesu yabahawe nande. Ni Imana. Abo wampaye mwisi. Mbamenyesheje izina ryawe. Yesu ati mbamenyesheje izina ryawe. Barabawura bampa. Barabawe urabampa. None. None. Dore bitonde ijambo ryawe. None dore abantu bitonde ijambo ry'Imana. None bamenye yuko ibyo wampaye byose none bamenye yuko ibyo wampaye byose byaturutse kuri wowe byaturutse ku mana kuko kuko amagambo wampaye amagambo imana yahaye Yesu nayabahaye Yesu ataba abantu narayabahaye nabo bakayemera nabo barayemera bakamenya byukuri ko bakamenye byukuri ko naturutse kuri wowe Yesu yaturutse ku mana bakizera kandi ko bakizera kandi ko ari wowe wantumye wumvise abantu bemera Yesu nabemera ku Imana ya ku murongo wa 9 umvite uwo yabasabiye ndabasabira Yesu ataba abantu wampaye ndabasabira sinsabira bisi sinsabira bisi ahubwo ndasabira abo wampaye wumvise Yesu ati ndasabira aba bantu wampaye kuko ehe ari bo bawe ndasabira abo wampaye bivuga ngo Yesu abantu Imana yamutumyeho Yesu ubutumwa bwe yarabushoje amaze kuhava usikintu bakoze eh bafashe Yesu bamugira Imana eh Qur'an igice cyo cyagatanu aya aho ijana na 16 yatani ijana na 16 haragira hati aratubwira ngo iki ku izina ry'Imana nyiri impuhwe nyiri bambe ehe ijana na 16 muri surati Maida aragira hati aratubwira ngo iki zirikana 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 ubwo Allah yavuze ati izirikana ubwo Imana izabaza Yesu ku munsi w'imperuka iti Yewe Yesu yewe Isa mwene Mariam Yewe Yesu muhungu wa Maria Ese Ese ni wowe wabwiye abantu uti Yesu we ni wowe wabwiye abantu nagutumyeho uti Nimungire je na mama Imana ebyiri zitari Allah Nibagusenge wowe na nyoko mu Imana ebyiri zitari Imana imwe
aravuga ati Yesu azababwira ati ubutagatifu nubwawe mana icyubahiro ubutagatifu byose nibyawe nibyambaho Yesu ntago byambaho ko navuga ibyo ntafitiye uburenganzira nge Yesu ntago navuga ibyo ntafitiye uburenganzira niba narabivuze rwose Yesu avuga mana yanjye niba narabivuze rwose warabimenye urabizi Uzibiri mu mutima wanjye Yes ati uzibiri mu mutima wanjye Nyamara nge Yesu sinzi byawe nge Yesu sinzi ibyibiri mu mutima w'Imana mu byukuri ni wowe mumenye cyane w'ibitagaragara Mana ni wowe mumenye cyane w'ibitagaragara komeza Qur'ani irakomeza igira iti Yego nacyo nababwiye Yes ati nacyo ntabigishije uratse ibyo wantegetse nabigishije ibyo wantegetse ni mugaragire Nimusenge nimugaragire Allah Nyagasani wange Imana yange ari we nyagasani wanyu akaba ni Imana yanyu nari umuhamya kuri bo Aba bantu bavuze ngo nge ndi Imana hamwe na mama wanjye nari umuhamya kuri bo Igihe cyose narimbarimo Unyuzurije isezerano ryanjye ryo kubavamo ni wowe wari umugenzuzi wabo Mana ni wowe uzi ibyo basigaye basenga kandi ni wowe urumuhamya kuri buri kintu kandi nawe urumuhamya kuri buri kintu komeza nubahana Yesu azabwira Imana ati Mana yanjye nubahana rwose n'abagaragu bawe nushaka uzabahana bavuze ko ndi Imana kandi nubahana guraho ibyaha kandi nuramuka ubana hana gweyo n'ibyaha mu byukuri ni wowe nyiri cyubahiro kandi urashishoza uzi ikintu nungutse muri uyu murongo muri aya Qur'ani aya ijana na cumi n'umunani dusomye ehe reka nyisubiremo kugira ngo nkubwire icyo nungutsemo sawa nubahana rwose mana aba bantu bavuze kuri uko ndi Imana nubahana nabagaragu bawe kandi nubahana guraho ibyaha kandi nubahana guraho ibicumuro byabo mu byukuri Imana niyo nyiri cyubahiro kivuga kandi shishoza ehe yamvuga ivuga ngo ehe Yesu yahanya abantu ehe iyo ntayo yarabapfiriye iyo ntayo ehe Iyo nayo ni gihamya muri Qur'ani. Uyuko Yesu aba ntabwo yaje gucira abantu iteka. Kare. Harubacira ho iteka. Ahangaho gucyo yabasabiye avuga ati nubahana. Nubahana. Yego. Biri mu bubasha bwawe Imana. Mana. Kandi nubahana gura wicya. Ehe. Wowe urushishoza Imana biri mu bubasha bwawe. Ijya muri Yohana 12:42 numve. Yohana 12:44 inyandiko iragira iti iratubwira ngo iki 44 iherene na kabiri haragira hati yego nyamara mu batware nabo benshi ehe baramwizeye cyane naka 44 Yesu aravuga cyane ati unyizera sijya abayizeye ntabwo abayizeye ahubwo abayizeye uwantumye abayizeye Imana yantumye numbonye ababonye uwantumye ababonye Imana yamutumye Naje mwisi ndi umucyo. Yesu ati naje mwisi ndi umucyo. Kugira ngo unyizera nge Yesu. Ataguma mu mwijima. Komeza inyandiko. Inyandiko irakomeza igira iti. Iratubwira ngo iki? Naje mwisi ndi umucyo. Ehe. Kugira ngo unyizera wese. Ehe. Ataguma mu mwijima. Ariko umuntu niyumva amagambo yanjye ntayitondere. Sinjye umuciriye witeka. Kuko. Nazanywe no gucira abari mu isi witeka. Sibe muri Qur'ani 5:18 wumve. Haragira hati yego nubahana rwose nabagaragu bawe kandi nubahanagura w'ibyaha mu byukuri ni wowe nyiri cyubahiro ushishoza komeza ku bibiliya aho warugeze haragira hati yego
Unyanga. Unyanga. Niyemera magambo yange. Niyemera magambo njenye Yesu nijishije. Afitumu chila witeka. Ijambo na avuze niryo rizamu chila witeka kumunsi w'imperuka. Ijambo Yesu ya tujiza kuimana rimwe kwiriye gusengwa. Niryo rizamu chila witeka kumunsi w'imperuka. Sinabivuze kubwange. Yesu ati byo navuze sinabivuze kubwange. Ahubwo. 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 Data wantumye. Imana yantumye. Niwe wantegetse ibyo nkwiriye kuvuga. Nibyo nkuko nkomeza kugira gute? Nibyo nkwiriye kwigisha. Nibyo nkwiriye kwigisha. Komeza aya. Nange nzi yuko itegeko. Turamo 50 neza. Nange nzi yuko itegeko rye. Nange umukuru yesa avutubwira. Nange nzi yuko itegeko ry'Imana ari ryo bugingo buhoraho. Ari ryo bugingo buhoraho. Bivuga ngo wewe ubashye amategeko y'Imana, ubashye amagambo y'intumwa n'abahanuzi. Nitegeko ry'Imana. Yesu aravuga ati nange nzi yuko ari bwo bugingo buhoraho. Iyi niyo mana ikwiriye gusenga. Ikwiriye gusenga. Nawe nuraba mukuvuze ngo Yesu ni Imana, uzatwereka gihamye. Uzatwereka gihamye muri make. Icyo twasaba abadukurikira, inshuti zacu zidukurikira, zikurikirana ibiganiro byacu, umuntu wese ugira ikibazo cyangwa se akakaba hari mu isomo twatanze cyangwa ijyatambutse mbere akumva ntibisobanutse, ajya shira kuri comment, ajya yibuka akande kuri kakazugira aduhe comment, hanyuma ubwo abakoze like ndetse na share, noneho munsi notification ashireho comment kugira ngo tubashe kumusubiza uyu munsi cyangwa se ikindi gihe, kubera ko ibiganiro tuzajya duhora tubitanga nta kindi kintu kituraje ishinga uretse kungurana ibitekerezo. Wenda ngana kumusoza kugira ngo dusoze iri somo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya gatatu murongo wa 13. Ibyakozwe n'intumwa igice cya gatandatu. Gatatu 13. Gatatu 16. Na gatatu. Gatatu 13. Hatubwira ngo iki? Niko ari wababikiye. Niko nayo ni ababikiye. Ari yindi myinshi nakwigisha ni ndabizi ko akangaka ariko ari wababikiye. Nakabikitse. Erega turi inshuti turaziranye. Gatatu 13. Yego. Babonye gatatu 13. Ibyakozwe n'intumwa. Gatatu 13. Gatatu 13. Murongo wa 13. Inyandiko iragira iti: Yego. Imana ya Aburahamu. Imana tubabwira ni Imana ya Aburahamu. Imana ya Aburahamu. Na Isaka. Na Isaka. Na Yakobo. Na Yakobo. Ariyo mana. Iyo mana tubabwira iyo mana. Ariyo mana. Ariyo mana. Yabasogokuruza. Iyo mana niyo mana yabasogokuruza. Yashimishije. Iyo mana yashimishije. Umugaragu wayo. Umugaragu wayo. Yesu. Waislamu takbir. Allahu akbar. Waislamu takbir. Allahu akbar. Biravuze ngo abayislamu ni musingiza Imana. Imana niyo nkuru. Imana iravuga ati yashimishije umugaragu wayo Yesu. Imana Yesu akavuga ati mana nubahana nabaga kubawe birakureba. No kuvuga ngo Imana ibafite mu biganza byabo. Tukaba rero tukanye ku musozo wende isomo nirerere, tukaba tuzarisubira inshallah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.